umunsi tujye gusura ku gikwa cyacu tujye gusura ku gikwa ha Pastor TV tujye kuri abasaza babaye muri muve aha n'indirimbo n'ukuntu biyumva kandi mu cyiciro okay twagiye twakomeje twihuse aha ngaha turahera ku bayedi bacu abayedi aha ngaha ese indirimbo mwaba muyizi muyedi ko wicaye wabishye okay muri muve indirimbo barayumva cyane barayizi tagarutse twagera musaza wacu aha musaza twagarutseho iyi ndirimbo yabarayibwe mu cyamagana ngahe indirimbo mirongo cyenda na gatanu gucyo gihe nari mfite imyaka ine ndi munda ngiye kuvuka ni ukuvuga ngo indirimbo ni ibihe byose indirimbo ngo ariko yacuranzwe n'umuhungu wawe niyo makuru dufite cyane witwa kome akome nawe acuranze iyi ndirimbo abasaza bo muri muve basuhuze babwire ngo mfitemo umuhungu wanjye wacuranze ino ndirimbo ubasuhuze babwire ngo muri muve mumeze neza hari umwana umwe utubajije ikibazo ati urushyize kera bishatse kuvuga iki urushyize kera ruhinyuze intwari rukazigora kuvuga ngo ibintu bitinze hari ubwo bigucogoza ugomba kwihangana ntugende ucogora cyane cyane mu murimo w'imana murakoze cyane turakomeza rero tubere